Reka guhinduka niko kwihana. Guhinduka niko kwihana. Kwihana so kuvuga ngo Imana imbabarire ibyigare. Oh yeah. Imana imbabarire naciye umugabo wanjye inyuma. Ibyo urabikora ukanabivuga ejo ukongera ukagira gute ukabikora ukiba. Ukongera ugasambana. Ariko ubundi kwihana n'ukureka. Kureka rwose. Rwose. Niba ikintu utarakireka ngo ntiwihane. Ntago nje kubabwira iby'ubwenge. Amen. Kuko ubwenge murabufite. Amen. Ariko nje kubabwira umusaraba. Hallelujah. Ibyo mwashyize hejuru nge ngiye kubishyira hasi, ibyo mwashyize hasi mbishyire hejuru. Hallelujah. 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 Ubwenge bwabo bari babufite ariko buri mu mwijima. Hallelujah. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro irembo ry'ijuru tugezwaho na Pastor Jose Ingabire buri wa kabiri isa 5 z'amanywa kuri Radio Mucyo 102.18 FM. Yesu ni we nzira y'ukuri n'ubugingo. Ukeneye inama cyangwa se gusengerwa wavugisha Pastor Jose Ingabire kuri 07/74/66/0/66 irembo ry'ijuru ni Yesu Kristo. Turagushimye kuri Imana yabera iki gitondo tugucire bugufi ya Kristo kugira ngo uhabwe icyubahiro. Turagushimye ko waturindiye mu nzira zitandukanye tukaba tugeze muri studio ya Radio Umucyo w'Amahoro. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro, watugiriye ubuntu n'imbabazi. Rero niyo mpamvu dusengeye igihugu cyacu kugira ngo kigirire neza, dusengeye n'ibindi bihugu byo hanze kugira ngo byose amaso y'imbabazi abibonekeho. Ni mu izina rya Kristo Yesu dutsengeye abaduteze amatwi kugira ngo bahe umugisha abakunzi bacu, bahe umugisha n'abandi bose bataratugana. Uwiteka Mana ubakangure kugira ngo umve ijambo ryawe rikiza. Tuguhaye Kristo, ikaze na karibu. Ni mu izina ryawe ryera Yesu wabambwe ku musaraba w'Igorogota. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Igitondo cyiza Joel, tugahaye ikaze na karibu. Kare sante sana. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Byagenze neza icyumweru cyose? Icyumweru cyabaye cyiza, twabaye amahoro, wabonye imbaraga z'Imana. Turashima Imana rwose. Nta gikuba cyacitse, turi amahoro. Amen. Nabonye akavura mu mujyi neza kaguye. Imvura imeze neza mu mujyi, n'ubirimo iragwa no hanze y'umujyi ariko irimo iragwa. Abantu barakubwira ko imvura irimo kugwa rwose, no mu ntara irimo iragwa. Reka reka. Nge navuye mu rugo isa nk'ibishaka ariko itaragwa. Ariko turashimira Yesu kuba duteze amatwi aho muri hose. Nyine mufate radio yanyu mushyire ku 102.18 kugira ngo muhabwe umugisha. Imana yabere ibaho umugisha kandi bagirire neza. Turashimira Imana rero ko yaturinze icyumweru cyose. Turashimira Imana ko iterano ryo kwa gatatu ryagenze neza. Imana agize ibihe byiza pe, yaduhesheje umugisha. Karibu Joel, rero wadusomera ku cyanditswe uyu munsi twifuza kuba twabwira isi yose. Imana ibaho umugisha kandi bagirire neza. Reka dusome icyanditswe kiri hano. Uwiteka yaduhaye twasangiza abantu bose. Umutwe w'amagambo aravuga ngo kwizera kuzanwa na Kristo ku bapagani bahenebereye. Amen. Kwizera kuzanwa na Kristo ku bapagani bahenebereye. Haleluya. Iryo jambo bwaryo riraryoshye. Bapagani bahenebereye ni ukuvuga ngo nababaye bapagani barenga ubupagani barijandika. Bari nababa batijwe mu bupagani. Ntabwo ari ku gahanga bari ibihe. Hanyuma se ubundi ubwo bigeze bakizwa. Nabatazi ijambo ry'Imana. Nabatazi ijambo ry'Imana batigeze barimenya. Ariko njye namaze kumenya ko nta muntu utazi ijambo ry'Imana. Yaba ari umupagani ari hanze. Njye nabonye ko nta n'ukuri ku bapagani bahenebereye. Bahenebereye. Henebera ni ukujya mu kintu cyane. Ubu ngubu nyine ba bandi bagiye mu bupagani baribira neza cyane. Babukora rwose ku manywa na nijoro. Uyu munsi tubazaniye ijambo rero ribwira ngo kwizera kuzanwa na Kristo. Kuzanwa na Kristo bahindukiye bapagani ya murongo wa 17. Ngo nicyo gituma mvuga ibi. Nkabihamya. Yego. Mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda. Haleluya. Bakurikiza ibitagira umumaro. Amen. Byo mu mitima yabo. Amen.
Hallelujah. Nago tukigenda uko abapagani bagenda. Kandi nako twari twari turiho. Natwe twari nkabo. Twara abapagani bahenebereye. Twari twarinje mu byaha bikabije. Yesu adukuramo kugira ngo tuzabe umumaro. Turamwizera. Turamwizera. Nasanze Imana itapfa kuzana umuntu kuko benshi babapagani bahenebereye. Ahubwo isaha y'Imana igeze ku muntu. Imana iramujabura. Imukuramo. Imukuramo. Iyo yoroshye mu mutima we. Imana ishimwe. Gusa iyo Imana igukeneye cyane uroroha uko byagenda kose. Ase Pawulo ntabwo ubizi. Pawulo ngo yarwanyaga abantu basengaga bikomeye. Ni nayo wanditse igitabo. Abefeso. Abwira Abefeso rwose ati nicyo gituma mvuga ibi. Haleluya. Ntabihamya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda. Amina. Bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Bangabo bakurikizaga ibitagira umumaro byo mu mutima yabo. Kandi na Pawulo nawe niko yarari cyo gihe. Yagendaga akurikije ibiri mu mutima we. Kandi bidafitwe n'umumaro. Yari afite ishyaka ry'umubiri riteye ubwoba. Nicyo cyatumaga igihe kigera ngo umarayika w'umwami Imana aramubonekera aramubwira ngo Pawulo undenganyiriza Bambi Sauli Imana yamuhinduriye izina mwita Pawulo. Sauli Pawulo niwe Sauli wo hambere bivuga ngo Imana yamuhinduriye izina imwita Pawulo ariko mbere yari Sauli. Sauli undenganyiriza iki? Ese wowe wawurenganya Imana gute? Kandi abantu ntibazi ko barenganya Imana. Iyo usambanye ubishyize Yesu ku musaraba. Iyo wibye ubumushubije ku musaraba. Ikintu cyose ukora kitari mukuri kitari cyo gukiranuka uri gusubiza Yesu Kristo ku musaraba. Nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya. Mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda ariko n'ukuri Imana ihabwe icyubahiro bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Uko tekereza ikintu kimbabaza muri iki gihe nuko twebwe tuvuga ko twahindutse ariko nyamara guhinduka k'umuntu wa muntu nahinduke ngaze muri Kristo Yesu neza ahubwo akagaragaza ku mubiri n'imyambaro ko yagize ute yakijijwe yahindutse yavuye mu byo twari tumuzi ariko nyamara atarigeza ahinduka rwose tarahindutse mu mutima. Mutima wawe yigikurikiza ibitari iby'umumaro uburu umupagani wa henebiriye. Kabone niyo waba uri mu rusengero. Niyo waba uri revera, niyo waba uri kirapoteri. Ariko ku mutima ugikurikiza ibyo wakurikizaga kera. Yesu Kristo ataraza muri wowe. Amen. Uburu umupagani uhenebiriye. Amen. Rero dukwiye guhindukira. Tukava mu byo twarimo kera. Ese niba utaramenya Kristo waribaga. Ukaba waramenya ukiba. Uracyari umupagani, uracyakurikiza ibidafite umumaro. Kwizera kwawe ni ukuhe? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Niba warasambana gutarakizwa. Amen. Naho ukirijwe ukaba usambana. Amen. Uracyakurikiza ibya kera. Amen. Haleluya. Kandi ibyo bya kera ngo nta mumaro bifite. Amen. Ariko njye nasanze Joeli. Sinzi ukuntu abantu bahamagawe. Mu by'ukuri kuba uri mu rusengero waraje mu nzu y'Imana birakwiye kuhinduka rwose. Kandi guhinduka nta mategeko abihana. Ntayo. Ariko uyu umuntu ahindutse agira n'amahoro mu mutima. Reka guhinduka niko kwihana. Guhinduka ariko kwihana. Kwihana si ukuvuga ngo Imana imbabarire ibyigare. Oya. Imana imbabarire naciye umugabo wanjye inyuma. Ibyo urabikora ukanabivuga ejo ukongera ukagira gute ukabikora ukiba. Ukongera ugasambana. Ariko ubundi kwihana ni ukureka. Kureka rwose. Niba ikintu utarakireka ngo ntiwihane. Nta nubwo uteze kwihana kuko abantu iyo utangiye gukora ibyaha mu rusengero Imana irabaruka. Ntabwo yabura kukuruka. Irakuruka. Mana yange kakugira inzererezi itarakuyinze ku inzererezi. Ntabwo yabura kukuruka kuko ntago ibishimo. Imana yabera rero ihana gahoro gahoro. Ntago ihanira ko. Nicyo gitumye abantu bamenyereye Imana. Nicyo gitumye usambana mu kwezi ukongera ugasambana mu kundi kwezi. Imana rero yakureba Yesu ashimwe. Yakureba ugasanga ahari wowe nago urasobanukirwa ko Imana igushaka nk'umurokore ntago igushaka nk'umuntu wa wundi witabira gusa ariko udahinduka.
Haleluya. Rero yewe kinakundiye Paulo nuko nuko yitwaga Sauli kandi akarenganya ubwoko bw'Imana akabikora bifite mwimbaraga. Ishyaka n'umuhate. Nuko uvuga ngo rero aje no mugakiza arangije abikorana ishyaka n'umuhate. Cyane. Bivuga ngo rero nukuri ikinimenyetso cyuko wahindutse ni ikihe kuri umunzu ukaba uri umweskoro ukaba warabukoraga hanze bikaguhira ugakomeza no mu rusengero ukabukomeza ntabwo wihanye ntabwo twumva nukuri Imana yo mu ijuru tureba n'amaso uracyakurikiza ibya kera bidafite umumaro ibya kera bidafite erega nta mumaro w'ubweskoro kandi ijambo nasomye muri Yesa niba ari kangahe ravuga ngo ibya kera ntimubyibuke yego iyo twihanye neza nubwo abantu baturebera mu ishusho yuko twabikoze ariko uzi umuntu ngo kubitisha icyacyo wakoze mbere nurese Paulo rega intambara yarwanye niyo abantu bamubwiraga bati uyu ni wa wundi warenganyaga idino naravuga ibya Kristo muramwizera mute ko uyu muntu muzi yaturwanyije haleluya amen haleluya asifiye hari ibintu abantu baba baraciyemo wanahindukira abantu bakagumya kubikuboneramo ariko ibyo ntubyiteho ita kubyo umutima wawe gushiramo uyu munsi bishya uhanye no kwihana haleluya wirebe iby'inyuma yawe reba iby'imbere yawe ibyo agakiza ese koko warahindutse kandi guhinduka nibyo Yesu agushakaho reba hano umurongo wa 18 uravuga ngo ubwenge bwabo buri mu mwijima nehe kandi ubujiji buri muri bo Amen. Hallelujah. Amen. No kunangirwa kw'imitima yabo. Kuri muri ba papagane bahenebere. Yego. Byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Amen. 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 Hallelujah. Ubwenge bwabo buri mu mwijima. Ubwenge ni ukuvuga ngo ushobora kuba uri umutunzi ariko ukitandukanya n'Imana. Yego. Kuko abantu ikigaragara iyo umuntu afite iby'isi yibwira yuko ari umunyabwenge. Yibwira ko ubwenge bwe buri mu mucyo kandi buri mu mwijima. Nukuri ndabwira abaduteza amatwi ese ubwenge bwawe ni ubukubwiriza kwiba. Ubwenge bwawe ni ukubwiriza gusambana kugira ngo ubone amafaranga kwishyura inzu. Nukuri Imana yakwerekeza ku wundi bwenge yaguha umugisha. Yakwagura. Yagukura mu mwijima. Uyu munsi abantu duteza amatwi ndababwira ngo ubwenge ukoresha ako Joe uzikuna abantu bavunika baravunika uzikuye uri mu cyaha uvunika urarugipangira ukuntu uzagikora urarugipangira ukararugipangira urahangayika cyane none se waba umweskoro utahangayitse mana yanjye we Yesu we iyo umuntu yarangije kuba umweskoro nta mahoro bafite kuko buri kanya kose nibyo atekereza biba bivanze nta mahoro Imana idutugirira neza haleluya kubera yuko iyo panga ibintu bidafite ishusho ibintu ntago biba bifite ishusho ntareme biba bifite kandi biri yatweretse ko nta mumaro bitugirira Imana ishimwe ibya kera ngo twakurikizaga imitima yacu nta mumaro byigize bitugirira icyatumye Paulo arwanywa n'iki nuko cya gihe yajyaga kubita abantu b'Imana abaziza gukiranuka kwabo kuko ntago yari yabimenye ubwenge bwe bwari bukiri mu mwijima ariko amaze gusobanukirwa Kristo aravuga ngo wa wundi mwishe mukamubamba ngo uyunguye ni wukoze ibi haleluya niba ari umuntu nkunda mu bitabo byose Paulo ndamukunda Paulo yakoze umurimo ukomeye yakoze umurimo ukomeye yanditse ibitabo byinshi yavuze ubutumwa aho butakavuzwe kuko Imana ngo yamuhamagariye kujya mu banyamahanga kubwiriza Abayuda byarumvikana kuko Mesiya bari bamuzi bari bamutegereje Mose yari yarababwiye ko hazaza umuhanuzi ukomeye byarashoboka ko bari bazi umuhanuzi icyo ari cyo ariko kubwiriza abanyamahanga batazi umuhanuzi ntabwo byumvikana kujya kubabwira Yesu Kristo batazi niwe nuko ababwira ngo yarabambwe ngo yarabambwe yagiye mu bakuru narabwira ngo mbabwira yarabambwe kubabwira umuntu ubambwe cyari ibintu bikomeye kandi cyari ikizira yari ikivume gikomeye cyane mu banyamahanga umuntu wabambwaga yabaga ari ikivume kivume gikomeye n'abayuda umuntu wabambwaga yari ikivume ariko aravuga ati ngiye kubabwira uwabambwe kugira ngo umubamburwe Paulo yandikira abakorinto arababwira ati rero ntago nje kubabwira iby'ubwenge
Amen. Kuko ubwenge murabufite. Amen. Ariko nje kubabwira umusaraba. Haleluya. Ibyo mwashyize hejuru nge ngiye kubishyira hasi, ibyo mwashyize hasi mbishyire hejuru. Haleluya. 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 Ubwenge bwabo bari babufite ariko buri mu mwijima. Ntago Paul yari kubwiriza abakorino rero ubwenge kandi babufite. Ahubwo yagombaga kubamurikira. Yagombaga kubereka umucyo kugira ngo ubwenge bwabo buve mu mwijima. Nubwo bari bafite ubwenge ariko bari mu mwijima ukomeye kandi uwo mwijima ngo abatandukanyaga na Kristo kuko uyu murongo ni kuvuga ngo ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ngo no gukiranirwa kw'imitima yabo byabatandukanyije n'ubugingo buva ku Mana. Haleluya. Yubwenge bw'umuntu buri mu mwijima ubutanukanijwe n'ubugingo buva ku Mana. Turabwira abantu uyu munsi rero bashake Kristo. Ubwenge bwabo ntibubatandukanye n'ubugingo. Ubwenge bw'abantu rero batandukanye n'ubugingo. Iyo umuntu umubwiriza agakiza arakubwira ngo uri umwesikoro nka runaka. Eh bari abapasiteri n'abanyamitwe. Bishingiye business. Hari n'uzakubwira ngo ni business ariko gihari wabimbwenda umbwira ni yo business ko nawe ikeneye wayikoze. Niba runaka yarakoze business agakira ko nawe uyibona wagiye ukayikora. Iyo umuntu ashinze boutique n'undi akaza akayishinga kutabigiraho ikibazo. Nawe genda ushinga iyo business yitorera. Hallelujah. Ako burako ko babona ari business. Ego babona ari business. Yesu. Ariko ibyo ngibyo nubujiji bubatandukanya n'ubugingo. Nubujiji bubatandukanya n'ubugingo. Business guhuza n'ubugingo. Guhuza n'ubugingo. Amva, nukuvuga ngo rero aha hantu abantu baremerewe muri ubwo buryo. Cyane, cyane ariko. Yesashimwe. Yesashimwe. Ariko ikigaragara imitima yabo ibakure y'Imana. Imitima y'umuntu itabaye kure y'Imana yasobanukirwa ko kwizera Yesu Kristo ari bwo buzima. Umutima umwuka ubuhembutse umubiri nawo ukawutungwa n'ibyo kurya cyane. Ariko abantu nibarasobanukirwa aho ngaho niyo mpamvu Paulo yavunitse. Ariko Paulo cyari igihe cyo kugira ngo ahamye Kristo. Nukuri nubwo yari yaravuga yararwanyaga abantu b'Imana suko yabangaga cyari giye cy'ubujiji bwe. None uyu munsi wowe ubereye injije. Erega abantu ninjije. Ninjije. Tari muri Kristo. Abantu ninjije. Ubwenge bwawe buba buri mu mwijima. Ubwenge bwawe buba buri mu mwijima. Ariko se ni wowe ni hehe uherereye niyo uri kuyobera ubundi. Koko ni ukuvuga ngo uyu muntu atekereje yuko washinze wubatse urusengero cyangwa wafunguye sale kugira ngo abantu b'Imana bakiranuke cyangwa bakizwe wakibwira ko ari business mu by'ukuri abatwikiriwe n'umwijima ukomeye. Aba ubwenge bwe babumushyira ahantu atandukana n'ubugingo. Reka ikintu kidutandukanye n'ubugingo tubonye ko ari ubwenge bwacu buri mu mwijima. Ariko bwajya mu mucyo twahura n'ubugingo. Uwiteka. Amen. Hallelujah. Rero dusabye abadukurikiye ngo mbese wowe uri muhe uri muyihesi. Ese wowe uri mu buhe mwijima. Ese niki wakora kugira ngo uhindukire? Niki wakora kugira ngo uhindukire? Ntuzaze ari uko hari wacitse akaguru kuko Yesu agushaka. Kubera ko njyewe mfite ikibazo. Mpuriye n'abantu mu nzu y'Imana bafite ibibazo bataje bafite ibisubizo. Kandi aba bantu bafite ibisubizo barakeneye kugira ngo bamenye umusaraba, bamenye Yesu Kristo. Yego. Akaza ari uko umugabo yamutaye, umugabo nawe akaza ari uko umugore yamutaye. Mbese abantu bakaza babuze minerivare, akaza gusenga ku bw'ibibazo. Bamusohoye mu nzu, ku bw'ubushomeri. Haleluya. Haleluya. Rero two kuza ari uko twambaye umwambaro w'ibibazo. Kugira ngo Yesu adutabare. Icya kabiri maze guhura n'abantu Imana baza bashobewe mu isi. Yego. Akaba afite uburwayi akazenguruka mu bapfumu nk'igihumbi ariko kugira ngo amenye Kristo akamumenya ari uko abapfumu bananiwe yaragize akabona kwegera Yesu Kristo. Ariko ndabwira aho duteze amatwi Imana niyo ya mbere. Imana niyo yagukura aho uhagaze. Imana niyo yaguhindura ubuzima. Imana niyo yagukiza wiza nyuma y'uko abantu bananiwe. Ahubwo za kugira ngo Imana igutabare utaranduza umwambaro wawe. Kandi muri Kristo harimo ubuzima. Amen. Hallelujah. Kubera icyabaye. Harimo ubugingo. Kubera icyo Imana bayigiriye hanyuma koko. N'ubujije.
nubujijira ubwenge buri mu mwijima amen kuko ubwenge bwa buri mu mucyo ntago wajya gushakira igisubizo ku mupfumu umupfumu n'umuntu inyama n'amaraso haleluya amen Yesaya yabwiye abayuda arababwira ati ariko biranyobera iyo mutema igiti mukakibazamo imana ikindi gice mukagicanamo umuriro mwarangiza mukawota mugashima imana kandi ngo igice kimwe mukigize imana ikindi gice mugicanyemo umuriro mura wose mushimye imana itekereza nuko yuko imana ibahaye umuriro abandi bakambara impuzi bagashaka impuzi intare rero ubwo n'ubwenge buri mu mwijima kuko ubwenge buri mu mucyo ntago akibaza ukuntu imana uyicana abandi bakazana igipupe cy'ingurube bakakiramye mana ishobora byose birakwiye ku bwenge bwacu bujya mu mucyo kugira ngo duhure n'ubugingo mana hiba igihe cyose ubwenge bwacu bukiri mu mwijima tuzajya kure y'ubugingo kandi umwami ageze ku irembo mana kandi umwami ageze ku irembo umwami ageze ku irembo dukeneye ubugingo buhoraho dukeneye ubugingo buhoraho dukeneye gushima imana byiteka bitari ugushima imana ku uyu munsi yaduciriye akayira tukabona burije ariko tudafite ibyiringiro by'ejo hazaza haleluya haleluya amen birakwiye ko twegera imana iduha ibyiringiro bihoraho tugahura n'urugi umwami ageze ku irembo abantu badukurikiranye nababwira ngo umwami Yesu Kristo ageze ku irembo uhinduka uhinduka uhindukiye Kristo ageze ku irembo muze kureba umuririmbyi wa 272 aramuvuga neza Kristo ageze ku irembo ongera hindukira wa mubyeyi ahurikizwa wa mugabo ahurikizwa ibitubwiriza uzabibazwa ko wabiteza amatwi ariko ntukore ibyabyo niyo turakubwira wowe duteza amatwi wowe uri hanze tukwifurije agakiza k'Imana tukwifurije guhinduka kw'Imana kuko ni wowe Yesu akeneye nta gakeneye wa mukiranutse ahubwo akeneye wowe wowe urushye wowe uremerejwe n'ibyaha abandi byaha biravuna biravuna ibyaha biravuna biraremera kandi pe ibyaha biraremera ariko ndingingira umuntu wese uduteza amatwi ngo hinduka ahari Yesu Kristo yakugirira neza umucyo w'Imana wakurasira amahoro y'umusaraba yakubaho kubera icyubaho findafinda ubuzima kubera ukibaho wese kora mbese wabuze ubuzima niba wabuze ubuzima gy'imbere y'Imana niba ushonje gy'imbere y'Imana niba urwaye gy'imbere y'Imana igisubizo cyose yes niba unahaze gy'imbere y'Imana dukeneye abantu bamwe niba uri muzima imbere y'Imana ariko uzi kuba Imana yaraguhaye umugisha ariko ukaburira amahoro ukazabona kuza ariko wabuze amahoro wazanye amahoro mu nzu y'Imana waje Imana arakugire neza niba uri umucuruzi hano Mateusi ukaza ushima Imana ko Imana naguha abakira ukaza ushima Imana ko Imana yakugiriye neza kubera icyo abantu baza ariko bafite ibibazo mana yanjye Imana ikeneye amashimwe yawe Imana ikeneye wowe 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 ntago ari ngombwa kugira ngo uzare uko ushonje ntago ari ngombwa kugira ngo uzahuba yes bena bo dukuri bo duhura nabo kuki abo bantu Imana yagira ubuntu n'imbabazi kagirira neza nabo turayingingira ko bumva ijambo ry'Imana ubwenge bwabo bugahindukira mitima yabo hakabamo Kristo ariko ari ijambo bakizera Imana ngo umuryango ngo nyine igihe cyo mwijuru ngo umutunzi ngo kugira ngo yinjire mu bwami bw'Imana bazangana no guca Yesu yabwiraga bigishwa ngo kujya mwijuru kumukire ngo bihwanye no guca mwizuru ry'urushinge haleluya ngo ingamiya kwicisha mwizuru ry'urushinge ngo bihwanye nuko umukire ajya mwijuru uratekereza ni ukuvuga ngo rero turabakeneye abo bakire Imana kugira ngo nabo bazabone ubwami bw'Imana nabo bazajye mu ijuru none se nago Imana duhamagariye abatindi n'abakene gusa ni ukuri abantu bose abantu bose bahamagariwe mu guhindukira ubukire ubukire mugenzi wawe ariko ntabwo waba umukire ku Mana kuko ni Imana ibiguha ngo ni ishatse Imana yafunga yashaka igafungura rero birakwiye gusenga bigishoboka birakwiye gusenga utarafungirwa ibintu bigikunda ibintu bigikunda kandi ibyo nabyo bishimisha Imana kuko niba iguhaye ibintu ukabishimishamo Imana irabyongera amen Hallelujah. Amen. Ntago rero bikwiriye ko uza ku Mana ari uko washobewe.
dukwiye gukizwa nka Yobu. Yobu yakijijwe ari umutunzi yakizwe byanashize. Cyane cyane. Yabivuze neza. Ntabwo umuntu akizwa kubera ko ntacyo afite. Ibyarinda mu kizwa kubera ko Imani hari kandi gushaka kubwo gukurikira Kristo. Yego. Ariko abantu barikomeje kubwa ibintu abantu bishyize hejuru guca bugufiya ntago babishaka Yesu we mbese Imana yo mwijire igitugirira neza cyane ari jambo nasomye muri Luka ejo riranyigisha ni 14 umurongo waho ngira ngo ni baro wakangahe ariko havuga ngo havuga amagambo akomeye uburya abantu batashye ubukwe ngo yutashye ubukwe urareba umuntu abanza kugenda akajya ahantu hakomeye aratambuka neza akagenda akajya kwicara ahantu heza ahantu heza ni karindwi ngo uwishyira hejuru azacishwa bugufi uwishyira hejuru azacishwa bugufi nuko ucira nuko acira acira abararitswe umugani abonye uko bashaka intebe z'icyubahiro abonye uko bashaka intebe z'icyubahiro arababwira ati nutoranwa nutoranwa yego gutaha ubukwe ntukicare ku ntebe y'icyubahiro hataboneka undi watowe ukurusha igitinyiro ngomaze wata ijambo nakunze wabatoye mwembe akaza akagubwira ati imukira uyu yego nawe ukahava yego umarwa isoni ujya kwicara inyuma umwara no kuvuga ngo ubundi yabantu batashye umarwa n'isoni ujya kwicara inyuma yabandi bose no kuvuga ngo utegereza bagukura inyuma bakujyana imbere haleluya urakomeje niko bibiri yivuga iravuga ngo ugenda wicara inyuma no uzikuntu inavuga ngo wa munaraza akagukura inyuma akakwicaza mu banyacyubahiro yego babanyacyubahiro niba kwishisha kubera ko uba wicaye ugomba kwicara reka nkubwire Joe ibibiri bamwe ibintu byose nta kintu kitabamo kandi koko abantu baratambuka pa n'agakweto kavuga akagenda kwipangarika ku ntebe z'imbere costume nziza na coiffe nziza no yarangiza bakaza bakamuhagurutsa bakamushyira inyuma y'abandi Imana itugirire neza rero ibi bintu duwongere duce bugufiya twongere dushake Yesu Kristo niwe buye rizima Yesu ashimwe rikomeza ifuruka rero mu gihe wowe uri gushaka icyubahiro abantu bashatse icyubahiro cy'ubutunzi abantu bashatse icyubahiro cyo gukomera ariko Imana iratubwira ngo ongera wibire kandi uce bugufiya aho ngaho niho uzagirirwa neza n'Imana aho ngaho niho Imana izaguha umugisha mu by'ukuri abantu baduteze amatwi nababwira ngo duhindukire kuko iri jambo iyo ndivuga nanjye ndaryibwira abantu bakunze icyubahiro abantu banze guca bugufiya uzi igitumye abantu baba inzererezi nta kindi ni ukuvuga ngo umubyeyi ahantu umwana we ejo akavuga ati ndihagije fite bashuti banjye bari mu geto yego sowa umwuka kudaca bugufiya akagenda akajya kuba amayibo bavuye mu rupangu none abashaka kwigenga Yesu ashimwe ejo agatoragurwa n'abantu yanywe yasinze ugasanga baramutoraguye ariko se guca bugufiya bigomba iki kuki abantu banze guhanwa kuki abanze guhugurana kuki abantu banze guca bugufiya n'ukuri guca bugufiya bihesha ubungisha guca bugufiya bihesha ubugingo guca bugufiya bihesha icyubahiro cyane rero abantu batinze mu bupagani natandukira ariko abantu batinze mu bupagani kandi barahenebereye aba bantu baduteza amatwi ikintu cyose cyatumye umusaraba utera umugongo tukuzaniye ngo hindukira ca bugufiya buhuze n'ubugingo Yesu ashimwe amen twakomeza gatoya umurongo wa 19 yego kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi babaye ibiti gukora iby'isoni nke byose amen bifatanije no kwifuza amen ngo babaye ibiti urumva abantu babaye ibiti
mana we bakora ibiteye isoni byose byo nta kintu batinye nta kintu nuva ngo bakora ibiteye isoni byo byose umutima wabo wabaye igiti kuko imana ireba umutima ntireba imyambaro wambaye nireba ntarebe igihagararo ntagireba poste yawe imitima yanyu imitima yaba abantu ngo yabaye igiti yabaye buhenebere irakomeye bibazaho umutima w'umuntu bigiti ubigiti ntacyo wabwira ntacyo kandi byo bimutandukanya n'ubugingo amen kandi byo bimushyira kure y'Imana haleluya rero twabwira abantu ngo bihane kandi bahindukire kugira ngo babashe guhura n'ubugingo buhoraho haleluya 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 amen Imana yo mwijuru iduhana umugisha kandi Imana itugirire neza ariko nibuzi ko wabaye igiti nibuzi ko wakomeretse nibuzi yuko hari ibyatumye uva mu gakizi ukajya mu buhenebere namaze kubona ko abantu bakijijwe ariko Joeli ariko nyuma bakagwa bakajya mu buhenebere bwa bundi bukabije baragwa cyane kandi bagasubira inyuma ikintu cyakujyanye mu buhenebere ni igikimana ndakubwira umusoro nteza amatwi ngo garukiraho ngaho ndabwira umukobwa nteza amatwi ngo garukiraho ngaho ndabwira umukobwa nteza amatwi ngo garukiraho ngaho ahubwo iki ni igihe cyuko ukwiriye guhindukira ugashaka mu maso h'Imana Imana izatugirira neza kandi nawe izakugirira neza nokuri ka twakira abantu ndabona amasaha agiye twabaha umurongo baduhamagaraho 07/8/71 06/6/26/24 06/8/71/06/6/24 iyo ni nomero ya radio umucyo abaduteze amatwi tubaye ikaze baduhamagara Umwami Yesu akabaha umugisha kandi Imana ikabagirira neza abantu duteze amatwi baduhamagara Kristo Yesu akabaha umugisha nomero ni 07/8/71/06/6/24 nomero ya radio umucyo baduhamagara amen Yesu abaha umugisha rero nabwira abantu baduteze amatwi ngo niki kibateye guhenebera niki kibateye gusubira inyuma waba uri mu rusengero warahenebereye ukora iby'isoni nke ariko tukuzana ijambo rikubwira ngo humura Kristo Yesu aracyateza amaboko kugira ngo abantu biyeze abantu bihane Imana yo mwijuru tugirire neza bivuga ngo guca bugufiya bihesha icyubahiro yego Yesu ashimwe abantu banze guca bugufiya barangije banga guhindukira ariko mana yanjye naneshejwe n'umuntu uri Mozambique haro washuhuje kuri WhatsApp hari n'undi uri muri Mozambique udukurikirana ni shiti yanjye twari tuziranye hano mu Rwanda ngize anadusura mama Vanessa turamushuhuje Imana imuha umugisha kubwo kurikirana radio umucyo Imana yo mwijuru imuha umugisha kuko yarambwiye ati nzajya mbatega amatwi kuko ijambo ryanyu araho rimvana naho rinshyitsa Imana yo mwijuru imuha umugisha kandi mukomereze mu gakiza k'Imana Imana itugirire neza no kuvuga ngo rero Joeli abantu bamaze gutinda mu gakiza bamaze kumenyera Imana bamaze gukayuka mu mutima ariko abaduteze amatwi abantu baduteze amatwi mwikayuka ahubwo muhindukirire guhinduka rwose muhindukirire guca bugufi rwose kuko isaha igeze isahani igeze hari nk'uwamamagaye ngo yanyumvise kuri radio arambwira ati rwose njye ndashaka gukizwa Imana ishimwe rero biba binejeje ko ushaka gukizwa kuko hari n'abandi bahamagara bumva bashaka ibindi ariko ikintu bita gakiza niko kazaguhesha ubuzima niko kazaguhesha ubugingo buhoraho niko kaza n'umunezero mu mutima wawe niko kaza na gucya mu maso hawe nicyo gituma tubereye hano kugira ngo tubwire isi ngo
twese tuze dukizwe kuko byanze bikunze nago nakubwira ikintu kitangirira akamaro aka kanya nabanduhira ikise ibintu byatugira akamaro nagakiza nta kindi nagakiza niko katugize uyu munsi abo turi bo Imana yo mwijire duhana umugisha amen amen lelo na hello hello Hello. So zamurijwe cyane. Hello. Hello. Really we. Ego kaye si batsinda. Shako tugusengera Imana ikaguhagakiza. Ewe turagusengera kaye. Turagusengera. Urakoze. Akaye zibatsinda. Ashaka tumusengera. Imana yo mwijuri muhagakiza. Kamuhagakiza. Kandi nukuri aba nibo dukeneye. Aba nibo dukeneye tubafite umutwaro kw'Imana ikwire kubahagakiza bagahinduka. Bagahinduka bagahura n'ubugingo. Kuko isi yagwa etaje uzayisiga yaguha ibikomeye uzabisiga ikigenzi Imana yishimira nuko wazabona ubugingo buhoraho ukabana nayo haleluya Imana iduhana umugisha kandi tugirire neza nukuvuga ngo rero abantu bitaye kubyisi bizarangira reka twite kuby'ubugingo ubugingo nibwo buzaguha kurama uziko ya wakira Yesu Kristo aguha kurama akakurinda gukenyuka akakurinda akaga nakagaratete aguha amahoro mu mutima akaguha umugisha ariko abantu umugisha ese nkuba nk'abantu baneza amatwi niba koko winjira mu byaha by'urukoza so nibwo busambanye uwo mugisha numura mutumuka nuwakanya gatoya nta gihe wawe uryohamo nta gito none si Imana yahamagaye Sawuri Sawuli agahaga ibyaha marayika w'Imana akamusanga mu nzira kamubaza ngo Sawuli urandenganyiriza iki niki cyatumye Sawuli amenya aravuga ngo mwami urinde ngo ngukorere haleluya ariko wa mana we haleluya abantu bafite imitima imeze nka Sawuli rero musobanukirwa ijwi ry'Imana kuko iki gitondo yaguhamagara ntubimenye hallo Yesashimwe cyane. Ni ukuvuga ngo iki gitondo umuntu umeze nka Sawuli yaba ameze hari n'abaduteze amatwi bameze nka Sawuli batarahinduka. Benshi rwose. Yesashimwe. Abereho gusebya umurimo w'Imana, abereho gusebya abantu b'Imana ngo bagikuzimu. Ese iyo kuzimu koko bagikuzimu? Yesashimwe. Haleluya. Haleluya. Rero nukuvuga ngo abantu babereho gusebya umurimo w'Imana kugira ngo bawuce intege nta kindi kiriya kibitera. Ariko impamvu twabonye impamvu baca abakozi b'Imana intege n'impamvu babusebya nuko ubwenge bwabo buri mu mwijima. Amen. Ahubwo twasenga Imana igakora ku maso yabo. Amen. Imitima yabo igakanguka. Amen. Imitima ikareka kuba ibiti ikaba inyama. Amen. Haleluya. Iyo Imana igukuyemo umutima ukomeye nk'iwiye ikagushyiraho umutima umeze nk'inyama. Ubasha kumva Imana. Ubasha gukorera Imana. Ubasha kuramya Imana. Amen. Nta kindi twaremewe ni ukuramya Imana. Ntabwo twaramiwe gusebanya. Ntabwo twaramiwe kwesikora. Nta kindi Imana ituma iduha ubugingo. Ituma turama ku isi. Ni ukuramya Imana nta kindi. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Rero ndabwira abaduteze amatwi uyu munsi twanasenze bari kugicanira umwami Yesu abaha umugisha imbaraga n'amavuta bibabeho. Franka turamushuje Imana imuha imbaraga Imana umwuka wera abe kuri we bose nimuze dusenge nimuze dushake mu maso h'Imana nimuze duhindukire kuko guhindukira nicyo cy'ingenzi ukabona Yesu akinjira muri wowe ukemera akakuyobora abantu rero twasenze abari kugicaniro mugubwe neza umugisha w'Imana ubabeho Radio Mucyalo Yesu ashimwe babita abande muherere hehe Yego. Njye nakunze cyane ariko
Imana iguhe umugisha. Kuko baravugaga ngo imbabazi z'Imana ngo zarangiye. Numva nyine ni ibintu natumva neza. Imbabazi z'Imana ziracyahari rwose. Ngo zararangiye. Oya, zirahari ntizigira n'akagero. Nkagenda na radiyo hanyuma si nyine wacu nabikunda kumvikana ariko ngeze n'ahantu nahunye nitega amatwi mu bitaramo numva agatima karagarutse mpita nongera mfatiraho Imana iguhumugisha numva ndafatiye kambashime rwose nkazige Imana izabara umugisha utagabanyije haleluya kuko numva nari nzi ko nyine imbabazi zatangiriye nkajya avuga ati wari umujiya mbese sujuje ibyango yewe nyine ngira ikibazo warinta nkajya nshaka no kuyikuraho nyine kuko ngize umujiya imbabazi z'Imana zandangiriye ariko nshima Imana yuko nasubiye ku murongo wayo ariko nahinduye itorero kuko ibyo nyine byanyujije nanjye nagize kamere ariko nshima Imana kuri kuri ariya somo rya Sawuli muvuze Imana wampaye umugisha nasabye ujye mudusengera Imana yo mu ijuru iguhe umugisha kandi turagufasha gusenga kandi urakoze ko nubwo watwaye inda utayikuyemo ukabyara yego makoze Imana iguhe umugisha tuzajya tugufasha gusenga yego Yesu aguhe umugisha ati natwaye inda nari umujiya ati ntwaye inda ngira ibibazo ashaka no kwikuramo ariko ndihangana yo Imana imuhe umugisha pe kandi imukomeze imukomeze imugirire neza imbabazi z'Imana zimubeho ngo baramubwiye ngo imbabazi z'Imana zarashize zirahari ziracyahari Yesu Kristo imbabazi z'Imana zirangiye isi yarangira Imana ishimwe Imana ihimbazwe haleluya rero reka tubarangira ahantu dukorera umurimo w'Imana ni ikabuga urgeze ku isoko rya Gahoroman umanukaho gatoya umanuka ni ibumoso bwawe hari urupango rw'ubururu ni grillage rw'ubururu n'umweru turabararitse ministeri irembo ry'ijuru turabakunda cyane shuje abantu bose baduteze amatwi uyu munsi shuhuje Patricia Yesa amu umugisha suhuje abana banjye bose n'umugabo wanjye shuhuje itorero suje abinginzi shuhuje abadiakoni shuhuje abaririmbyi muri make ya mwese numva ngo uwe neza ku bwanyu amena nukuri kugira abana ni ikintu cy'ingenzi gikomeye uba wumva pe shuje na camarade Yesa mu umugisha hari Imana imwishimire na Theo Imana ibaho umugisha ndabashuhuje kuko ndabakunda Imana yo mu ijuru ibagirire neza kandi bishimire abari hanze y'igihugu ndabashuhuje abaduteze amatwi Imana ibaho umugisha kandi mwinshi bamana ni aba baduteze amatwi bari hano mu mujyi bakorerayo Imana ibaho umugisha rero turabakunda twebwe nka ministeri irembo ry'ijuru Imana yabere ibaho umugisha shuje abantu bari muri gereza Yesu Kristo abaho umugisha icyo nzi cyo Yesu akunda imbohe ni uzibohora Imana yabere ibaho umugisha kandi turabakunda pe mwumve ko tubakunda mwese Imana ibagirire neza amen. Umuntu umwe yigeze afata nimero amamagara muri gereza kutajya udusuhuza. Igosha ndavuga mana yanjye Imana ibaho umugisha abaduteze amatwi mwese mwahamagara kuri 0788 0686 0686 0786 0686 habana nawe yavugiye byihuse 0788 0582 9 0786
5:98. Ejo tuzasenga tubahaye ikaze, Imana yabere ibaho umugisha. Kuva saa 3 kugeza saa 11. Urakoze Mana, batugira ubuntu n'imbabazi, kandi abaduteze amatwi bose, iri jambo ryinjire mu mitima yabo bahindurwe n'ijambo. Tubasabiye umugisha, kandi uwite ubakomeze mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Murakoze.